Bakunzi ba Big Mind Empire, ngira ngo muri kujya mukurikirana agafilme kitwa Amaraso Yanjye, kari kubaryohera. Ni buri munsi saa 3, ntabwo turaza. Ikindi, abantu bakunda filime ya Stolen Love, kino cyumweru izarangira, tuze dutangira indi yitwa The Players. Hanyuma ndetse kuwa gatanu tuzashutinga Mihigo final, nayo tubaheze mu cyumweru kizakurikira, nayo ihita irangira. Hanyuma turebe ukuntu twagarura n'izindi projet zose zitigeze zirangira zive mu nzira. Hanyuma mbave mideli, mbibutsa yuko abantu bashaka kwifotoza, abantu bashaka amafoto meza, mwagana UTMS, Utuntu Twinshi. Mwanabasura kuri channel yabo yitwa Utuntu Twinshi by Mahirwe, mukagenda mubikurikirana, cyangwa se Instagram na TikTok witwa UTMS cyangwa se Utuntu Twinshi, bikabasha kubafasha kuborohereza. Ikindi kandi, ku bantu bashaka kujya kwiga mu Bushinwa, cyangwa se kujya kurangura, cyangwa mu bindi bihugu bigiye bitandukanye, wagana The Planet Scholars hariya mu mujyi, wagenda kwiyandikisha cyangwa se ukabagana kugira ngo muganire ku bijyanye no kujya kurangura mu Bushinwa. Ni hariya mu mujyi, mu nyubako ya Believe House muri quartier Mateus. Ubashije aho ngaho hafi bakwereka. Ku bantu bashaka ibintu bigiye bitandukanye byo kubaka, ama interior design, ibibanza, mwagana Deco Green Company Limited ikabafasha. Ku bantu bakeneye kwiga indimi zigiye zitandukanye, muri Action College turagufasha. Dufite amasabune meza yitwa Keza Soap, tukagira amasabune y'imodoka, amasabune y'imiti yo muri toilette, ibi byose turabifite. Ikindi kandi, abantu bakeneye kwiga imyuga igiye itandukanye, ya ububaji, ubudozi, electricité, byose bigiye bitandukanye, muri Action College turagufasha. Mwari murahari, kanigire ku kazi, ngiye kubashutingira filime.